Tungi kubasuhuza mwese abakomeje gutega matwi Bingwa News TV. Uyu munsi turi ku cyumweru tariki ya 25 z'ukwezi kwa munani umwaka wa 2024. Mikoro ya mbere muri kumwe nanjye Magarambe Theodore na mu Rwanda Shaka Samu. Mwiriza. Mwiriwe neza na mahoro. Yego, cyumweru cyiza. Ku bwanga bw'ibyuma turi kumwe na Alpha. Uyu munsi dufite amakuru menshi. Dufite amakuru menshi cyane. Turagaruka ku biri kuvugwa mu burasirazuba bwa Kongo. Turagaruka ku ntambara ikomeje kubica bigacika iy'uburwa by'imirwano. Yes, hanyuma tujye muri Sud Kivu. Tujye muri Sud Kivu twamamaze ndetse turangiza turaza kwakira n'umutumirwa wacu nitumubona. Ibyo ni byo tubahishiye. Uyu mutumirwa wacu araza guhuza kuki intambara ikomeje kubica hariya kandi ni Rwanda hari hari ibiganiro, hari kubera ibiganiro, hari n'icyitwa CCRF. Icyo kintu cyose turagerageza kukinjiramo dusesengure hanyuma tudatinze mugenzi wacu Maisha turi kumwe ku murongo wa telefone tukatumwakire. Ya twakiriye mugenzi wacu Maisha Patrick. Mwire Maisha. Tunyarukire muri Noro Kivu ndetse n'ahandi muri Kongo ayo wahumbishe agezweho na yawe uyu munsi. Ya nibyo Theo, reka duhere mu mujyi wa Goma nanasuhuza abakunzi ba Bingwa News TV. Mu mujyi wa Goma ku munsi w'ejo ba basirikari barashe abaturage hariya mu munigi. Ku munsi w'ejo bagerejwe imbere y'urukiko. Urumvaga ko ari abasirikari bacyaga twabonye imbere y'urukiko mu mashusho twabonye. Wabonaga ari abasirikari benshi barimo kuburanishwa n'abakapiteni. Mu by'ukuri rero abaturage benshi bakaba bavuze bati reka turebe niba koko ubutabera buri butangwe, dore ko wenda ku batarabyumvise bagize batya basanga abaturage ahantu bari kunywera harimo umwe watagaga ubuhamya. Basanga moto iparitse hanze ahagana saa 12 bakunde rero bari baravuze yuko bashyizeho itegeko yuko moto nyuma ya saa 12 itagomba kuba iri hanze, nta motari bagomba kubona hanze. Bashatse gutwara moto, bashatse kuyitwara. Umuturage afatana nawe arambwira ati ntabwo umuntu warira moto kuko ntabwo musanze mu muhanda. Icyaje gukurikiraho rero baje guhangana, bahanganye baza kurasa amasasu afata abaturage babiri bahita bapfa. Ubwo rero baburanishije ku munsi w'ejo. Ubwo ni ugutegereza niba urwo bazakatirwa, nubwo wenda nubwo bamwe bakatirwa ariko umuntu nta abaturage ntibamenye ibyakwiye bahawe iyo byagiye, ugasanga ari formalite gusa. Reka tujye muri mu mujyi wa Goma ho, reka tuhaze ko nta bidasanzwe ni wa mutekano mukeya urangwa hariya. Ahubwo reka twihute twigire, reka tujye muri Nyiragongo nta kibazo gihari. Tujye muri Rucuru. Rucuru nta kibazo gihari, ahubwo tujye muri Rubero aho bita Kirumba. Kirumba habyutse imirwano ikomeye cyane yo ku rwego rwo hejuru. Ni imirwano yagaragayemo indege. Ni imirwano yagaragayemo indege n'ubwiyo ndege itarashe. Abantu benshi bagiye babona amatangazo agenda avuga ku ndege, gusa uwo mbashije ntabwo byankundiye kuko barimo bahunga. Ambwiye yuko indege yahaje. Reka tubanze turebe ukuntu imirwano yatangiye. Yes. Mu rukerera ngira ngo ubushinwa twababwiye yuko 23 yari yageze aho bita Kikubo. Noneho amakuru yaje kumenyekana ko bageze aho basubira inyuma gato. Ubwo basubiraga inyuma FRDC yahise iza irakapa. Imaze kuhaza babandi b'abazarendu bari bahabakuye nabo barya baragaruka basubira bagaruka muri ibyo bice. Noneho ni muri metero 15 uvuye hagati ya 12 na 15 uvuye Kinumba.
icyakurikiyeho ni iki ni uko FARDC yatangiye gupanga ibitero byo kwigarurira umujyi wa Kirumba ku munsi w'ejo rero nakon uyu munsi mu rukerera nibwo batatse bataka abarwanyi ba M23 imirwano itangira gutyo imirwano rero ni imirwano yatangiye kuva mu gitondo kugeza mu kanya mu masaha saba bari bakirwana ari nawo indege yaturutse za Butembo indege ya Je de Chasse cyangwa se indege zina y'intambara iraza mu gihe yageraga mu kirere cya hariya ibyo byose mu ndege abari n'ibimenyetso bigaragaza ko ishobora kuraswa yageze aho bita hejuru y'ikirere cya Kamande kwa Kamande buriya ari Kamande jeta akaba na Kamande Pilake ubwo rero yageze mu kirere aho ngaho no kubera imirwano indege niwe yabonye ko ishobora kubahurira n'ibibazo irongera isubirayo iragenda ari nayo bamwabonye n'itangazo rya AFP yagaragaje ko indege y'intambara yajuye ikirere cyabo yego urumva imirwano rero yabereye hariya muri Kikubo gukomeza ujya za Kamande hose byari amabombe n'amasasu akomeye gusa kugeza amagingo aya ngaya bari bakirwana ntabwo twavuga ngo wenda ari mu restaurant ngo yafasha ntaha gusa aho bita Katwe Katwa na Kikubo bo bari bamaze kongera kuhigarurira ariko urugamba rwawe rugikomeje rwerekeza ngo muri Kamande Kamande ari Kamande ya mbere na Kamande ya kabiri yari yegereye ikiyaga cya Lake Edward ikiyaga cya Edward noneho akaba n'indi iri ruguru ariyo bita Kamande Juste na Kamande Tilake noneho ni ukuvuga ngo mu kiganiro cyacu ejo mu gitondo nibwo tuzareba bila M23 yafashe hehe byarangiye bite kuko ubungubu tuvugana rwose imirwano yo iracyarimo ariko Kikubo na Katwa byo M23 yamaze kuyigera kubigeramo iyo mingini yamaze kuyigeramo indi ntambara ikomeye nanone yo ku rwego rwo hejuru itangazo ryavugaga yuko indege ya FARDC yabiyoye ikirere cya M23 urebye ntabwo bigeze batangaza ngo nahe gusa babona rero ko ari intekuzo cyangwa arenti barimo gutanga bavuga bati nituyihanura bamenyeshaga imiryango mpuzamahanga n'imiryango y'imbere mu gihugu n'iki bagaragazaga yuko iyo ndege yaje ikanyura hejuru mu kirere gusa nta rindi babivuze kuko ni paragrafi imwe twabonye muri iryo tangazo sinzi niba nawe waribonye ego gusa ntabwo yigeze irasa kuko hari abari kubesha ngo yaje irasabunaga nangwe yaje irasaye oya ntabwo yigeze irasa rwose ya twakomereze Masisi ya muri Masisi naho impande nyinshi harimo harabera imirwano hari uruhande rwaho bita za Muheto hari hejuru za Busiye hari aho bita za Kironko werekeza Bukuri reka tuhere ku Muheto Muheto nuvuga ngo kuve ku munsi w'ejo barimo barirwaniramo yego ngira ngo ku makuru y'ejo ku mugoroba twabivuzeho kuko Muheto ubu tuvugana igice kimwe kinini gifitwe n'abarwanyi ba M23 igice gisigaye rero kubazi Muheto ni igice cyerekeza za Busihe niho mu kanya bari kurwanira gusa muri aka kanya bafunze shefu bishoboke kuba bari buze kuza kongera mu kanya n'ahantu bavugira amabombe menshi n'ahantu havugiye amabombe menshi n'abandi ahantu bita ahantu hari igikuri cya Mayanga jenerali Mayanga ariya uvuye za Karongi aho bita Ibuku Ibuku uzamutse uberekeza za Mpandamo yego urumva yuko bazamukanye umwe mu barwanyi ba M23 abandi baturuka za Muheto gusa igice cya Muheto cyerekeza kiva Kibugu abo ngabo ndi M23 ikishite nawe igice cyerekeza za Busiye abazarendo bari bamaze kuvamo birukanse bazambutse za Busiye uko n'amabombe ari kuzamuka ari kuraswa akagwa za Busihe
urumva rero mu kanya bafunze cyangwa kanya bagatse imirwano ariko amapare nuko bashobora kuza kongera mu kanya imirwano rero yari hagaze hafi isaha yose nuko nguko bihagaze ahandi hano ari imirwano ikomeye cyane ni hano kirono amuterushoga usanga werekeza ibuguri nawe ni muri teritwari ya Masisi gusa nubwo ino kure cyane yazamuhita aho arimo kubera imirwano hari nkimo kilometero umunani cyangwa icumi yego ni umuvango rero nawo hari imirwano ikomeye cyane irimo amabombe menshi bigaragara ko ari 23 muri kiriya cyerekezo irimo kwerekezamo teo ahangaha y'ibuguri ni ndabona atangiriye ishuri rya primaire n'akana itarahunga kuko twahunze niga mu mwaka wa kabiri wa primaire muri make iwanyu hatewe pole sana nubavu kugeza amagingo ahangaha y'23 aho mperuka kuvugana n'abadabari bariyo yari itaragera ibuguri gusa abanyabuguri bari batangiye guhunga kubera amapombe menshi n'amasasu bumvaga kugeza amagingo aya ngayo nabo basa nkaho bahagaritse mu kanya tukaza kuza gukurikirana ari kongere kurwana niba atari kongere kurwana ntawamenya ikigaragara ni uko ubushinwa twavugaga yuko M23 ishobora kuba uburyo yicara igategereza FARDC ikabaza yabatera nanga niko byagenze kuko urebye ibitero ahanini byaje byatangiye barukuza kwiba inka bakazitwara bitangira babona bamaze gutwara inka abarenzu babona bamaze gutwara inka n'aba FARDC bakumva yuko nta aho M23 iri bapfa kuhavugira uko biboneye rwose uko biboneye kose ni gutyo batangiye rero batangira kongera kuza kubatera ku munsi w'ejo so ni uko nkuko bihagaze andi makuru wenda ni uko no mu bice bya za Gatare naho harimo imyiteguro ikomeye cyane ku buryo nabo isaha n'isaha naho bashobora kurwana nabo ni muri teritwari y'Amasisi mbese ni icyerekezo kimwe cyerekeza Amasisi kuri teritwari urebye ni umuzenguruko umwe ahari kubera intambara zikomeye muri ibyo bice wakoze cyane tukiri aho ngaho hari abavuga ko Masisi teritware rimwe na rimwe bakavuga ngo yari yarafashwe na M23 abantu ngo ntirafatwa bimeze bite byo reka dutangiye umucyo Masisi teritware aracyari yo FARDC kuva aho M23 iri ku cyerekezo reka dufate ku cyerekezo cya Gatare yego harimo ibirometero hagati ya 12 na 15 noneho tuve hano buguri naho urebye nicyo kimwe harimo ibirometero utajya munsi y'ibirometero 18 noneho ufate hariya za buku za muheto harimo ibirometero nka 16 kugira ngo ugere kuri Masisi kuri teritwari urumva rero haracyari akagendo gusa icyo M23 ni igihe ari buguri Gatare ntabwo umusirikare yasigaramo mu gihe M23 yaba iri buguri ikindi nanone ni izamuka ikagera Busiye ikagera Gahungu nako Panamo ahariya bo biraza kuborohera kuko ni ukugenda hejuru y'umusozi Masisi iri hasi mu mubande na za Gasheberi na za Bikenye na za Karinga na za Butiri kugera Masisi kuri teritwari ni igisozi kiri hejuru yabo kibunamiye urumva niba yarengaho M23 iramushye kigeze muri uriya musozi ikuyemo Busiye igeze za Panamo biraba biragiye kuko kurwanya abari muri uriya musozi biraba bimworoheye biraba byoroheye n'abari aho bita za Gatare abari hariya hafi ya za Gatare ariya za Kaniro ari birorohera abari we bageze za buguri urumva rero ko bari buhite bamanuka ku buryo bworoshye ku buryo ku munsi umwe bashobora kuba bageze Masisi kuri teritwari hari uwigeze ambwira ngo aha imuheto ngo niho Generale Mayanga akomoka twibutse ko Generale Mayanga ahagarariye abazarendo yungirije ngo waba ari umujinya ntago akiri wungirije ku bazarendo gusa afite influence kuko ya mitwe yose
y'abanyatura yaba kareko y'abanyatura bazuru nibo bayishije ariko ni iwabo bihaje ni iwabo hari ni iwabo rwosera ku kusihemi iwabo uze ko 23 yamaze kugera iwabo wa mayanga ya ejo bundi hari bimwe nabonye byandikwa sinshaka kuvuga bari bo ariko n'abanyamakuru bagenzi bacu bavuga ko kunyura muri kuri masisi simpazi neza territoire ngo kanyurefo ngo gaseruka mu misozi ngo uri hejuru ya Minova ngo kayirasa ngo kagira gute ngo kinjira kavumu ibyo warabibonye ari nagira ngo duhe umuco kuri ibyo bintu ari abantu batazi situation geographique ya Karegeje ubwo kujya muri Sidi Kivu ntibiraza Masisi kuri territoire umuntu wamumbereza namukubita ingo ni nyinshi arayobya abantu rwose umuntu ufite Masisi kuri territoire ntabwo arimo arimo ibirometero bigera kuri 50 ni nkuko wavuga ngo ni nkuko reka turebe ni nkuko wavuga ngo uri kujya ku mushaki undi ari kugihunagana urumva aho byahuriye biri paralele cyane ntibihuye wenda bajya mu bantu babyumve ndabaza tuvuge mu Rwanda umwe akaba ari kujya Musanze undi Rusizi ndumva ibyo bintu bihuye ntibihuye na gato uwo muntu rero wamumereza namukubita inkoni nyinshi kuko aho ngo yaba ari kwiyobya abantu naho bihuriye gusa Minova ishobora kuba muri Masisi igice kimwe ikindi kikaba muri Kareye urumva nubwo biri muri Masisi byose ariko ni kure cyane rwose tugana tukiri kuri icyo kibazo cy'intambara maisha zonge kubura ku buryo bukomeye cyane izimbaraga FRDC yongeye kuzivana he ko isa ni yari yatangiye gucika intege ya urebye bagiye basaba icyo bita SSLF izi faya guhagarika imirwano by'agahe gato kuko simpamya ko mu retore y'isala SSLF bwari uburyo bwo kwitegura kuko FRDC iyo yakubiswe cyane igerageza kureba uburyo yahagarika imirwano mu kwezi kose igasaba Amerika igasaba Rwanda igasaba hehe kugira ngo barebe uburyo bisugaye kuva basaba SSLF y'ukwezi yabayeho yatanzwe na Amerika iyi ngiyi Rwanda bagiye bakura abasirikare hirya no hino arabavuza kisangani aribo bari baje kurwana ariya muri za Kamange na za Kikubo abavuye n'ubu bakaba barubatse ibirindiro bikomeye hirya za Kase aho ngaho ni muri Rubero hari abandi baje ngira ngo urabyibuka brigade ebyiri bifite abasirikare hagati ya 200,000 to 300,000 baje hariya za Gatare za Kaniro za Teritwari za Buguri harimo na bata imwe y'abahibu ya Special Force urumva rero bwari uburyo bwo kwisuganya abandi baje za Minova abandi baje Sake abandi baza Kibaya ubwo buryo bwari uburyo bwo kwisuganya kugira ngo bongere barebe yuko bakongera bakagaba ibitero urumva rero iyo cyagiye bihaye cyo kwisuganya cyarangiye uribuka ko muri aya mezi ari nabwo batanze iminsi ijana ijana yabasize abaturage ubungubu barimo barabaseka bavuga ati ya minsi ijana isigaje iminsi 15 byagenze bite urumva rero kugeza amagingo aya ngaya biragoranye kuri FRDC niyo mpamvu bumva ngo babonye agatege bamaze kwiyubaka bamaze kuzana abasirikare bavuye hirya no hino hari abavuye kuri za training kamina za hari abavuye za Kananga hari abavuye za Kitona urumva rero babaje kwisuganya muri iyi sezi fa cyangwa agahenge bari barasabye ya dusoza hari andi waba ufite adasanzwe kugira tugane mu kiganiro nyirizina ya ni ukuvuga ngo nta yanga ari gusa mu kanya bashobora kongera kubura ubu bari bahagaritse bibaye ngombwa ku masaha ya nimugoroba cyangwa saa mbiri saa tatu tukaza kubagezaho agafurashi tunagaragariza uko byagiye ariko bwa bubaye ubwa mbere dusoje amakuru tutanyuze isake
isake yiyore ko twaze tubabwira yuko ahangaha mu nyengero za Kirumba M23 ari hanganye n'ingabo za FRDC kugeza kuri iyi saha saa cyenda n'igice imirwano yahagaze twe twabwiye ko tuza kuza kubamenyesha uko bihagaze ubwo twariho tuganira na bagenzi bacu Theodore Magarambe na Sam M23 yamaze kwigarurira uduce twa Kikuvo ndetse na Katwe hariya n'ubundi byari mu birindiro bya M23 murabyibuka ko mu minsi ishize M23 yageze irya irongera yakura abazarendu barangije basa nk'abagaruka inyuma ubwo rero FRDC yahise haze yazana abasirikari bagera nko kuri 400 nibwo bashatse kwataka mu gitondo kugira ngo bafate Kirumba M23 rero kugeza amagingo yangaye ikaba imaze kwigarurira iyi mijyi yombi Katwe na Kikuvo bakaba birukanyije FRDC kuvuye hariya ku buryo babagejeje mu birometero bigera kuri 4-5 babirukankanye kugeza amagingo yanga ya rero imirwano ikaba imaze kuceceka ubu ntasasurikirangwa muri kariya gace ibintu byose ku baturage n'uburyohe abari bageze ubwoba batangiye kugaruka mu mago yabo ibindi rero tukazabibagezaho mu makuru yacu ataha arakoze cyane Maisha ayavuye muri no kivu yose cyane gusa abaye intambara ikomeye imirwano ariko imirwano ikomeye iyuburwa ry'imirwano ryo cyo dutandukanye twinshi cyane mu materitwari abiri cyane cyane Masisi na Rubero abiri imirwano ikomeye ariko asoje tubwira ko kugeza mu kanya mu masaha ya saa saba intambara ibaye bahagaritse gatoya ariko bishobora kongera kubura mu kanya rero hagati y'imirwano iyi mirwano harimo kwitana ba mwana M23 ikavuga ngo twatewe bitwikiriye ka gahenge baradutera ibyo nibyo umutumirwa wacu aribuze gusesenguraho araza kubisesenguraho bijyanye n'aka gahenge kari kuvugwa ariko mu gihe M23 yavuze ko aka gahenge katayireba nta masezerano basinye ya gahenge hagati y'u Rwanda na Congo yes u Rwanda rwo ruvuga ko ibi ngibi nabyo amasezerano ya hagati ya Kongo n'u Rwanda ari ukurebera hagati yabo umubano wabo uburyo umeze yego kariya ni agakino yego turaza kubyumva kandi umutumire turaza kubyumva narindi kuvuga ni hagati y'u Rwanda n'umubano hagati y'u Rwanda no kurebera umubano wabo hagati y'u Rwanda na Kongo ndetse no kureba uburyo umutwe wa FDLR ushobora gukurwa muri kiriya gihugu n'umutwe witerabwoba yes reka tujye tugaruke muri CD watubwire ibivugwa muri CD Kivu ni minota ibiri gusa sinirenza cyane kuko burya iyo imirwano iri kubera muri Noro Kivu za kamera zose niyo ziba zitunze kandi yasa naho atari amakuru ariko nabo barayakeneye duheri baraka aho abarobyi basabwe permis de pêche twatumenyereye permis de séjour muri Goma ariko aba basabwe igipapuro kibaranga ko ari abarobyi gusa icyemezo cyiza nta kibazo kirimo rwose bravo kubibaraka kuko hari abantu ngo hari uburobyi bwo mu kajagari bafunga ikiyaga bakaroba ibintu nk'ibyo ngibyo uyu munsi rero hasohotse itegeko ko icyo gipapuro ariko ngo bagomba kukigura ngo amadolari ijana icyo gipapuro cy'amadolari ijana urumva kimeze gutemwa urumva gikomeye cyane igipapuro kigura amafaranga icumi
Hanyuma Lubumbashi ngira ngo iyi nkuru mwayisitaye ejo ariko twongere tuyivuge tuvuge n'impamvu yayo. Hari abasirikare batatu bapfuye barashwe na mugenzi wabo. Abasirikare bari bagiye ahantu ntibuka neza gufata ibikoresho bya gisirikare birimo ibiribwa n'ibikoresho by'imbunda n'amasasu. Bageze mu nzira umwe aza kubaza bose wiwe umuajida atariko bantu meza amafaranga yanje ya misiyo bose barambwiye atariko tubanze cyo mu kazi tuzayabahamugarutse fungura isasara barasa bombi. Barangije arahunga ariruka, sinzi uburyo abandi basirikare bamubonye bamwirukankaho. Aza guhura n'umudamu aramurasa, arongera nawe aza kuraswa. Ubwo hapfuye bane abasirikare batatu ndetse n'umudamu umwe indisipline. Twageze ikaremi aho inkambi yari icumbikiye impunzi 200,000 yafunzwe na HCR. Inkambi yagiye muri 2017 mu ntambara yishamiranyije abatwa ndetse n'aborozi muri ako gace, byatumye abenshi mu baturage bari muri ako gace baza guhungira ku birometero 15 n'umujyi wa Karemi. Uyu munsi rero bikaba byabaye ngombwa ko babasubiza iwabo, ariko bamwe bakaba banze kugenda kuko ngo batarizera umutekano wabo. Hasigaye imiryango 63. Uyu munsi HCR ikaba yemeje ko izakomeza kubatunga. Aba bose bagiye rero ngo yagiye baha ibizabatunga umwaka wose kugeza abahinze bakeza. Ahandi ni amahoro muri Sud Kivu, nta mirwano, nta ntambara twigeze twumva uyu munsi. Reka rero tujye mu kiganiro nyirizina. Mu kiganiro rero cy'uyu munsi, muvandimwe Sami, twifuje kuganira cyane cyane ku bijyanye no guhuza iriya mishikirano irimo ngo ya Rwanda, sibyo? Yego. Mu by'ukuri iriya mishikirano ubona sinzi ikintu kirimo. Wari utangiye kubikomozaho. None tuyisanisha uburyo hari imishikirano, agahenge, intambara, byose bikaba rimwe. Ibi bintu ni ibiki? Nkuko usa nk'ubikomozaho, birasa nk'agakino. Ni agakino ariko impamvu ari agakino, nanjye ibiri kunshanga cyane. CSRF yavuzwe na yavuzwe ko izahera ku itariki enye z'ukwezi kwa munani. Niyo turimo, ntabwo tuzi igihe izarangirira. Ndetse ako gahenge kavugwa hagati y'abahanganye ko bazahagarika imirwano, ariko kavugwaho ko ako gahenge nta kintu kavuze mu gihe M23 itigeze yitabira bino biganiro. Ntacyo kavuze. Yego. Gusa unyemerere ngiye kubanza tubanze twamamaze bashakishe umutumirwa Professeur Alexandre kugira ngo aze kubivumuzi, cyane cyane ni professeur wigisha siyanse politike, afite n'ubunararibonye muri sociologie, ari gukora ubushakashatsi mu bibazo by'ibihugu by'ibiyaga bigari. Yatuye cyane mu burasirazuba bwa Congo yanavukiye. Ikindi kandi yabaye no mu bindi bice bitandukanye za Lubumbashi, za Rubero, za iriya ruguru, za Butembo, za Beni, za Hehe, bose yarahabaye na za Rubero. Araza kugerageza kubivimuse. Reka tubanze twamamaze hanyuma tuze yatwakira umutumirwa wacu. Reka twamamaze gana Societe Romemo, ni sosiyete igufasha mu buryo bw'ubukerarugendo. Wifuza gutemberana n'inshuti zawe muri itsinda cyangwa se umuntu ku giti cye, baragufashamo, baraguha imodoka zijyanye n'igihe. Ni imodoka nziza cyane, buri modoka yose ushaka ibara ryayo, ubwoko bwazo burahari bwose. Baragufasha mu buryo bw'ubukerarugendo rero mu hano nyaburanga ahariho hose, ndetse bafite na serivisi za apartment ku bantu bava hanze. Iyo uvuye hanze rwose ugira ikibazo, barakwakira neza, baguha imodoka nziza cyane ikagukura ku kibuga cy'indege ikugeza kuri apartment. Izo apartment rero zirahari kandi mu buryo bw'ibiciro byose bunogeye buri wese. Ni mu buryo bwo kugufasha, hanyuma ushaka kubahamagara cyangwa se wanabagana uri mu Rwanda ku cyicaro cyabo aho bakorera kuri muri Saint Famille,
ndetse ushobora no kubahamagara kuri nimero zikurikira cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp. Urabahamagara rero kuri 0787 3254 4 ariko uramutse uri mu mahanga washyiraho akamenyetso ko guteranya ugashyira 250 ubundi ukabahamagara bakakwakira muri no momo umukiriya n'umwami. Bagane rero bagufashe muri ibyo byose, bagutembereze iki gihugu. Hari abantu babaye muri iki gihugu batahazi, batazi nibihakorerwa, bataranezerwa n'ibyiza by'i Rwanda. Rero bagane, ubashobora no kubasura ku mbuga nkoranyamaga zabo, ni wa@romemotowers.com kuri iyo ni website yabo, ndetse bafite na Instagram ni romemotowers7. Reka nkubwire ngo gana Prime Herbal Clinic, ni ivuriro rigufasha mu buryo bwo kukuvura indwara zose. Uramutse urwaye indwara ya diabete, umuvuduko w'amaraso, imitsi, stroke, amaraso atatembera neza, rwose baragufasha. Uramutse urwaye amaso, impyiko, indwara z'amagufwa, indwara zo mu nda, umugongo n'izindi ndwara zitandukanye zifata abadamu ndetse n'abagabo mu bijyanye no mu myanya myibarukiro, abantu ngo badatera akabariro neza, rwose abo ngabo Prime Herbal Clinic irabafasha. Ndetse indwara ishobora kukuzahaza iyo barayikoraho rikaka. Bagane rero uramutse uri mu mujyi wa Kigali, bafite ishami rwose kandi barakira neza cyane. Mu mujyi wa Kigali bafite ahantu bakorera, ni Kimironko, hari ahantu inyuma y'isoko rwose, buriya hari aka etage gahari, ako ka etage kari hakurya ya Vision cyangwa se Vision Restaurant. Ndetse uwo muhanda uri bukugezeyo ni umuhanda ujya kuri Kigali Parents School, aho ngaho niho ushobora kubabonera i Kigali. Ariko kandi uramutse uri mu zindi ntara zegereye akarere ka Rubavu, ushobora kubasanga hano ku madepo, ahantu hari etage hakurya ya rete. Iyo etage hasi hariyo agafarmasi gakoreramo, hejuru kuri floor ya mbere niho uri bubasange bakorera. Ndetse urahabona n'ibirango bya Prime Herbal Clinic. Rero uramutse uri mu mahanga witerwa ubwoba n'izi ndwara uvuga ngo ndivuza gute, kuko akorana n'urubuga DHL Express cyangwa se amaposta atandukanye, imiti ikugeraho mu buryo bwihuse mu minsi 10 gusa imiti bayakugezeho. Hanyuma afiteyo n'uburyo bwo kuguha umuti bidaciye kuri izi mbuga nkoranyambaga, hariyo depo y'imiti rwose, arakuvura namara kukuvura muhamagaye arakoherereza imiti mu buryo bwihuse, bwo burizewe cyane kandi burihuta, no buryo bwiza cyane. Muganga Damasi rero ushobora kumuhamagara ku nimero zikurikira, ariko nkubwira ngo agufitiye n'imiti nini inyongera mirire cyangwa se ibyo bita food supplement, siko babyitara mu ndimi z'amahanga. Ubwo ni nyongera mirire ishobora gutuma utarwaragurika, ibyo ngibyo nabyo arabigufasha mu rwose. Muganga Damasi rero muhamagare kuri 0788 9905 76. Niba uri mu mahanga shyiraho akamenyetso ko guteranya 250 ubundi umuhamagare cyangwa se umwandikiye kuri WhatsApp aragusubiza. Kayo nguko ya Samu rero nyemerere twakira umutumirwa wacu. Reka twakira umutumirwa atubwire uko abibona. Nagira ngo twongere tubahe ikaze kuri Bingwa TV, ni karibu. Hari twifuze ko uyu munsi mugerageza kudusesengurira ku bijyanye n'intambara iri kubica mu burasirazuba bwa Kongo by'umwihariko muri Nord Kivu. Uyu munsi twagiye tubona
amatangazo yo ku mpande za leta no ku ruhande rwa M23 AFC twabisanisha dute na biriya biganiro bihora i Rwanda bitatanga umusaruro twabisanisha dute na CCLF akanyana kanyenye kwa professor Kwa nini chini tuma ujendaru mazoezi ujendaru ujenga machi? Kurundi ruhande mbentro na yeye rasha kumbuka kuiba. Ujenga wewe kani kuiba ho? Ni kama ni zimiruwa ni kama wewe tibo. Jumla bokore ruhanda. Virari virabare bamiendo. Jeta ruhanda na jeta kumbu. Aliku tuwebuge tufitiri dhara nida. Mjitu ruhani rira. Nchini chini tuma yao sese sese waga kimiruwa ndo itajia juu hili. Binyukije ubuza Habyarimana nawe yigeze kumana nkaho nkukora agakino nkako ye externe teraga Habyarimana avuze ko yatewe n'ingabo za Uganda NRA National Resistance Army bati natirire tugomba kunegosiya n'Uganda za ngabo z'Uganda zigasubira iwabo tuzine batumvikana ndakumva neza ndakumva cyane alo uranyumva Halo ndakumva ndakumva Halo Uranyumva Halo Yes turumvikana turumvikana Ebina nimo zikuru wabyumvise ndabyumva rwose nabanye bijya gusa nk'ibyo kwa Habyarimana Habyarimana nagiterwa yavuze ko yatewe n'ingabo za Uganda Yes National Resistance Army NRA Donc we yuko nta kibazo cy'abanyarwanda bihari Chaluchi mwazaea, chwa chwapiki mwenye kutuja kuhiche mbura Naone lero, chwa teuninga mwaza Uganda, ni usubiri wabu Iji ungu chubwa anda chigira maho Yes Utukotu chino wanyapotika wakuse kuchina chande, kujishisha Chazo abu nyangwa chinji remi, chazo chakika la gara aliko Pakarekana yuko, ikimazo chila handi Yuko, ikimazo sari chabu Na hali hali yuko mimeza, abu jango Babu chazo cha emzen kwa, abu chazo chibunze, abu ya bo hotel kwa kwa na vuki ya Rwanda ahungo baruga teno ni RBL tukumo kunegosia naji na chikitu majifechedi mwuzi atiskuruze akuzeku waka kingewe za negosia nuru Rwanda jame jimpeta negosia avec l'M23 je n'aurai jame en face de moi l'M23 yon nukubuka kingewe mkujisha besa kapati ikilozo besi na haji chemre vuko achipe mwizi uyu munsi imirwano irakomeye muri territoire ya Masisi ndetse no hafi ya Rucuru niko numvise kugeza ubu n'ibyo dukesha ibitangazamakuru bitandukanye haraho M23 ikomeje gukubita leta n'abambari bayo hari nanone na SADC bivugwa ko mu nama y'ubushize bemeje ko nubundi bagomba gufasha leta hari na MONUSCO yahawe inshingano na kanama k'umutekano muri UN ko bagomba kuba hafi ya SADC mu bijyanye n'intwaro ibi ngibi murabona umuriro utagiye kwaka kurusha uko byari bimeze muri Congo ariko njyewe nta kintu kintangaje kirimo ko MONUSCO isanzwe irwana no pesa bise think box nta bari kintu gishya MONUSCO isanzwe irwana SADC yo yari yemeje ariko SADC yo hari ikintu Alo amarezo nuvuga ko njye nta gishya mubibonamo kuko MONUSCO inyujije kuri operasiyo yitwa Springbok yararwana ku mugaragaro yaravuze yuko ukorera umuhanda wa kubasake ujya gicanga yuko izacunga yuko nta muntu uzaharenga ariko sinzi ko byaje kugenda bari abahungu barahareka bigaragara ariko nta kintu gishya bari kuvuga ahubwo ari ikintu abantu bakunze kuvuga uburyarya bwa communauté internationale umuryango mpuzamahanga hariya muri Congo harimo uburyarya buteye ubwoba kubona igihe MONUSCO yagiye kugenda MONUSCO yararangiye bavuga ati noneho mugomba gufasha SADC
ukibaza Sadeke na munitwe bihuriye he bigaragara ko hari mu kintu ishe politique agakino ka politique atari gukinwa akari gushimisha Tshisekedi Tshisekedi wandi mishyikirano akaba none ari kugenda atakaza uturere twinshi akaba bigaragara ko hari n'ikindi buriya birari ibyo muri Kongo ushaka kutazagera ku kintu kuko abazungu bino misi bari mu ntambara ibyo bintu mbona mbivuga abanyafurika ntabwo abazungu intambara iri kubera muri Afurika ntabwo abazungu iyo mitambara baba bayifata nk'ikintu gikomeye ahubwo uzarebe impunzi zavuye muri Ukraine impunzi zavuye muri Afurika impunzi zavuye muri Afurika zose zarangiriye muri mpera Mediterane impunzi zo muri Ukraine bagiye bazishyiraho bagiye bazakina mu mafamiliya abazungu ni ukuvuga ko iyi si tubamo ntabwo isi ari iy'abantu bangana ntabwo abantu bari terete kimwe hari abatoneshwa hari n'abagira bati hari n'abandi babita mu gifaransa le destitué de seconde zone nubwo bapfa igihumbi nubwo miliyoni z'abatutsi bapfa nubwo hapfa miliyoni zingahe z'abanyafurika nta kibazo ariko abandi iyo umukozeho wumvise hari umujyi ejo bundi w'umudage hapfuye abantu babiri hapfuye abantu babiri gupfa buri muntu wese ubuzima bw'umuntu ni ikintu kitavogerwa ariko nanone uko bafata abantu bapfa muri Goma bapfa ahandi niko bagumye gufata ubwo buremere bw'ikibazo bakagifata kimwe ubwo rero ni doje barimo iyo mikino ya politiki irimo ariko entre temps twebwe tubona moni nani Sadeke ntakiragira kugeza ubu ngubu Monisco imaze imyaka 20 ntakiragiraho nizaje politiki bari gukina noneho bagashaka gukurura mu Rwanda ikibazo bananiye kugikemura kubera gushyira mu bashimisha Tshisekedi ubu rero bari gushaka kugira ngo noneho reka dukurure ugahita y'u Rwanda bigaragare ko ari dusinyanye amasezerano kandi bisa nk'aho yemeye kwiba muri Congo cya kibazo ari cya MV tutabaho njye mbona ari uwo mukiza wa politiki bari hanyuma wari ubikomojeho ese mu by'ukuri uriya mwanzuro bari barigeze gukomozaho mbere ho gato abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga ngo bazazana abashinzwe iperereza mu bihugu bya Angola, Congo n'u Rwanda ngo bajyane muri Congo mu by'ukuri biriya bintu urebye imibanire ya Congo n'u Rwanda muri iki gihe biriya bintu byo murabona uriya wari umwanzuro ubereye abanyapolitiki nk'abariya cyane ko wanenzwe n'abantu benshi ariko ibyo bintu se ubundi ibyo bintu bagira ngo bigere ku iki reka temo reka tuvugishe ukuri tuve mu bintu bya politiki tugire ibihe yari kuri tere muhire seserefe ni indi urwana n'undi urwana n'undi ni guverinoma ya Congo irwana n'abarebeli none wowe urihereye hari Rwanda muri Angola uravuga uti no hagomba kuba usinya seserefe seserefe hagati yandi nani yes nacyo gituma imishyano nicyo gituma nari mu Rwanda ntigeze ihagarara kubera iki harimo ikinyoma harimo kubeshyana noneho urumva uwo wajya gusinya n'umuntu utarwana ukavuga ngo imirwano ihagaze kandi Congo ni agakino ishaka gukora kugira ngo ikomeze irangaze abantu kandi iri gutegura intambara ariko n'abandi nabo ndakeka ko barabibonye ntabwo wababeshya hanyuma mu bijyanye na n'intambara iyo ngiye kubura muri iki cyumweru ku buryo budasanzwe twagiye tubona hari aho M23 iyo ngiye kwigarurira henshi ntibyaba byatewe n'ipfunwe rya leta ko ejo bundi hari impunzi zisaga bavuze ibihumbi 40 bishobora kuba ngo byarasubiye mu byazo aho M23 igenzura hari n'ipfunwe ry'uko M23 yakiranwe impundu igasasirwa imikindo nka Yezu i Yerusalemu ese uku kongera gutera kwa leta hari izindi mbaraga mwaba mukeka wenda yaba yabonye cyangwa n'iryo pfunwe ririmo leta ya Congo niba hari ikintu cye kibababaza cyane nyagana n'abantu b'ikinshasa ni ukubona ukuntu M23 yakira
icyo kintu kirababaza cyane kandi koko nawe ujya kubabaza uri leta abarebera karo bakiruka kurusha ukuntu abantu basanzwe ba leta bafite uburyo bwose bwa leta babanye n'abaturage ariko abaturage bwe bafite ubwenge abaturage ntabwo ni nk'umwana umwana ntabwo arebera umuntu umufata neza ni ukuvuga ko leta ya Congo yakomeje kugenda ikeneye ikoresha abazalendo bahohotera abaturage none abaturage bamaze kumenya yuko aho indi ziri hamahoro nacyo gituma babakirana inkunga ariyo se yashyirwa mu mwanya wabo hirya rero ubwo rero ikindi ni uko guverinoma igomba kwereka bariya bari gutaha yuko bari kwibeshya yuko zone ya mvugwa nayo irimo insekirite kugira ngo ibemo insekirite rero ni ukwerekana yuko ari intambara ikindi cya gatatu gisekedi kubera kuri interivire muri top fm hari umunyamakuru w'amazi ati wari populaire utorwa ariko koti yawe ya popularite imaze kugabanuka kubera iki kubera rya bigambo agenda avuga hirya no hino avuga ko azarwana n'u rwanda avuga ko akavuga ko ahantu azahagarara akareta i kigali akibaza i kigali siko bya bintu atuka abantu benshi baravuga ati uyu muntu ni umuntu wahirwa ni umupolitike umuntu uvuga ahantu azanahagarara akakurasa ati rogi i kigali nuko njye mama vupe menshi y'abakongomani bo muri katanga avuga ati no uyu ni we perezida wa nyuma katse tubonye ubundi akatuka perezida w'u rwanda nta muntu utuka perezida kuriya perezida mugenzi wawe ntabwo wamutuka kuriya biriya bintu bitutsi biriya bintu byo kuvuga amagambo bikarangiza nta bikorwa bikozwe biriya bintu byagiye bimugabanyiriza amajwi na koti ya popularite igikundiro ku baturage cyaragabanuka akaba rero ntabwo byoroshye kuko intambara imaze imyaka ibiri aho kugira ngo afate abonye n'amaka nawe rafi ya hari abanyapolitike bakomeje kugana AFC ejo bundi hari umudamu twabonye wari mu mitwe ya politike banza yitwa ariko hari andi makuru turi gukurura ko hari abasirikare 182 bamwe bari kuvuga ko hari abasirikare abandi ngo bari mu mutwe nimba ari uwa mayimayi muri biriya bice nabo ngo bashobora kuba biyunze na M23 twongere tubisanishe nuko nuko kwakirwa neza n'abaturage ibi bintu byaba ari inzozi za nanga ko ashobora kugera n'ikinshasa nanga icya mbere abantu muri chopo provinsi ya chopo ari ikagira shefuriye ya kisangani provinsi ya bazwele buta shefuriye provinsi ya hotwele shefuriye isiro na provinsi ya ituri shefuriye bunia bariya abantu bose kuva nanga yagera bose bafite ikintu cya sempati igikundiro kuri nanga cyariyongereye ni ukuvuga ko rero bariya abantu bose umunsi emvetu bageze muri iyo bitaga provinsi oriyantali kera bayitaga hozayisi intambara izihuta intambara izihuta cyane ibintu abikwijeje kubera yuko bariya abantu bose bari fatigue barambiwe urutoki kandi sinzi waba wagira igisangani kuri fureve niba ari kuri fureve hakurya nubwo ari kure hakurya n'ikinshasa hakurya hari ikinshasa ushobora muri iyo kwatera ukagira ikinshasa ubwo rero abantu bavuga igihe ngicyo ntabwo wabagaye cyane ikinshasa ntibigire ko ari kure cyane bashobora kuhagera rwose ku buryo bworoshye cyane cyane ko abari faritse barananiwe n'ukuri barananiwe babohereza mu kurugamba nta logisitike babaha amafaranga yabo aribwa n'abakuru icyo kigaragara ko FRDC irananiwe mu by'ukuri ni inangiriye uvuga ntabwo wenda ndanabyemeza ariko birashoboka cyane kuko FRDC yuganiye nabo barananiwe barapfa barapfa rw'ibimonyo nta muntu bitaho nta muntu ku miryango yabo ahubwo icyo abakuru bakora bahisha abapfuye kugira ngo amafaranga yabo akomeze azi bayarye wari ukomeje
Eh waruko yes waruko moje kugisa nikini shaka kubaza wenda ubijyanire hamwe hari icyahoze ari Twitter cyangwa X bya by'umuturage wigoma ari kubona ujijutse wandike M23 bati nimufate umujyi wa Goma niba atari ibyo namwe muzashinjwa la non assistance de personnes en danger biriya abanyamategeko bavuga bazashinjwa kudatabara abaturage bari mu abari mu kaga yes M23 ntiza bibazwa bamuhotera penal nange de gufatanya cyane ubu kandi ni penal nawe vive ibyo abo wenda nawe yarakabije kubera ko ibyo n'abara M23 nani n'abara politike ntabwo twabizanisha ndabora ntabwo ari umutwe n'umutwe wa gisirikare ariko utari leta kuvuga ngo abarebere muri batatabara abantu bigoma ngo bizabibaye none assistance ambanje ndabagukabye cyane ni fanatisme cyane ni ikikwereka ariko akababaro tugarutse ku rundi ruhande kwereka akababaro abaturage bafite abaturage barashaka M23 kandi teo njyewe ntabwo ndabura M23 ni igirigoma ukuntu bazakira uzabibona biriya byose ngo za rucuru barakiriwe ngo za kirumba barakiriwe ngo za nani za bicumbi barakiriwe uzareba ukuntu bazakira bazakirwa nk'abantu neza bazakirwa nka Yesu ugeze i Yerusalemu reka mukiriwe kandi gakuru utaruzi yes uzi ko buriya njye kuko buriya nabaye ni rubero mfite rero abantu twiganye rubero yes uzi ko abaturage b'i Butembo nabo bari kwiyoruganiza kugira ngo M23 niyo igera hafi ya Butembo hari ahantu bazajya kuyakira bambaye imyenda y'umweru yerekana ko bashaka amahoro ako nako natangiye kamamba ngo ubwo ni imyenda kugira ngo bazakire M23 bavuga bati muze twebwe nta nambara kaka twebwe muproteje ibyacu murakaza neza kigaragara yuko leta ibirebire yivuna cyane birayivuna cyane ndetse ubushize yari yaje na delegation i Butembo babwira ati no mugomba kureka gushyigikira abarebere abaturage barababwira ati twebwe nta muntu ushyigikiye umunsi mwa na rimwe mukava hano mu mujyi twe tuzabana n'abazabafashe igihugu niba mudashaka ko tubashyigikira mugume hano mu rwanyu mukuzahava aho ni muhava tuzakeza abami bazabaye mwandi mugabo kubwira ati mwebwe mwarananiwe nigende mvuga ahubwo tubakire y'amahoro kandi ejo nzangi yaririwe muri ho tuwere bivugwa ko ariho hafi yaho nanga akomoka kubabwira ko wagiye kubakorera imihanda ni gute nanga ari gufata iwabo undi nawe akajya iwabo byo muri n'ubwo ni ibihe politiki yumvikana urumva baravuga ati nanga kugira ngo tumwangishe ab'iwabo reka tubeke ko tubitayeho kuki munsi aribwo bagiye gukora imihanda ariko nuko abantu batabizi wenda igeze muri provinsi mbese ahubwo hari imihanda ibayo nabonaga bari kumuterura bamuheka mu cyondo bamuteraga mu cyondo ni abantu baba bahaye amafaranga niko bikora muri kongo politiki yakubona ukomeza agashaka akagurupe k'abantu b'amafaranga abo baza kuvuga ngo uti poyi bazagenda bamuririmbira kurya buri muntu wese baba bambaye ifaranga ntabwo ari ukuvuga ngo bakunze nani ntibyagutangaza nani nanga hageze bakaba bati burya uriya muntu baduhaye amafaranga kugira ngo tuze kumuterura muri tipoyi ariko ubundi wowe niwe mwana wacu niko politiki muri kongo ikora nawe ubundi se yewe muri wo tuwere yabundi hari kandi hari yes wenda tugenda tuganisha agana ku musozo uyu munsi unyemere ngo ubaze utuntu n'utundi ni ibibazo bibiri bisigaye kimwe ni itangazo Tshisekedi yaraye acishijeho hari yashize muri manda ya mbere yarijeje abaturage ko
abana bo muri primaire mu mashuri abanza baziga ku buntu nimugoroba yatangaje ko bikuye ahubwo amafaranga giye kuyajyana mu mirwano icyo ngicyo wenda rekamendetse cyo ugisubize hanyuma tuze ku cyanyuma kiza kuganisha muri Katanga nziko mwahabaye tuze kureba naho uko bimeze reka duhere kuri icyo cya Kisekedi ngibajije kubera ko mbere mwigeze kubivugaho ku Kisekedi mu by'ukuri agenda aterwa icyizere n'abaturage ariko nge mbona nta nicyo yigeze agira gikomeye kuko ntabwo yigeze atorwa ahubwo yatowe n'imashine ubushize iki mwakivuga mute siki kiramwongera amanota cyangwa kiramwongera imbaraga mu baturage ikindi cyo nta mbaraga zikinyongera ahubwo kimwate gikongera mu baturage impamvu nuko Kisekedi muri manda ya mbere iyo gratuité de l'enseignement yari yabivuze muri kampanye n'ubundi nuko batabivuga yari yarananiranye indi ya gratuité de l'enseignement yari yarananiranye ntayigeze iba uyu munsi ikintu cyose arasobanura yuko atagikora kubera intambara ubundi twebwe tuzi ko muri iriya ntambara Kisekedi ahubwo bari kwibira n'abambarishi iriya ntambara yagize urwitwazo izarangira abaye mu miliyatere manda ya kabiri birarangiye agihundi atayarwara n'ibibazo azatanga nicyo ngicyo kinge nakivugaho naho ubundi hariya porogaramu urabaza umuyobozi kuki mutatuzana amazi wandikira mu ntambara twatejwe n'u Rwanda RDS kuki utaduha amashanyarazi wandikira mu ntambara ariko murakina kandi turi mu ntambara donc intambara ni urwitwazo ariko noneho ubitwa zo bwo kutuna amafaranga urabona afitemo opposition ikomeye cyane wabonye Moise Katumbi ejo bundi yasohoye declaration abona abaturage bishwe bari bavuye gusenga babica ngo babita ngo ni Katanga ariko hari n'iriya dosiye ya Kabila Kisekedi ari kutuka ari kuvumira kugahera ndetse bikaba bivugwa ko ari no kumushakisha kugira ngo amurangize hari na wa mu generale ukorana na Kabila banza n'intumbi kuki Katanga ubona hari opposition iri strong ariko ukabona bakecetse ntabwo bari ku ruhande rwa Nanga ku buryo bugaragara ni opoza wa Kisekedi buriya undi yashobora kuvuka indi ntambara igihe icyo ari cyo cyose igihe icyo ari cyo cyose ntabwo namenye icyo bategura ariko muri Katanga ikintu nkubwira cyo ni uko ya independansi ya Katanga ntabwo bigeze iva mu mutwe w'abaturage umuturage muganiriye arakubwira ati twebwe tuzigenga ariko amaze icyo kintu tuzigenga binyuze muri ubu buryo nabwo ugasanga ntabwo bamusobanurira neza uko bizagenda ariko mu mitwe yabo azi ko igihugu cyabo gihagije Katanga ya kera ibuka gishobora kubaho kitazipanga na Kinshasa bakaba rero mu by'ukuri ntabwo mperukayo ariko bakata Katanga n'abantu bashaka yuko Katanga yigenga ntabwo rero hagati aho rero kuko nta makuru menshi ifite sinamenya uburyo bakorana na Kabila na Numbi n'uwitwa Jean Claude Kifua nawe burya bigaragara yuko Katanga ifite ikintu itegura wenda sina kintu icyo ari cyo ariko bo buri munsi baba bategura ubwigenge umuntu wese uza ashaka kubafasha kugira ngo bigenge uwo muntu rwose bamufashe cyane dusoreze nyine Katanga Kabila kuki by'umwihariko ubona Kisekedi amwibasiye binavugwa ko ashaka kumuhiga biraganisha kuki ni ukumutinya cyangwa ni ukumubona mu imbaraga aramwikanga cyane aramwikanga cyane kuko Kabila urumva Numbi yaragiye nawe yagiye atorotse Kabila kanikije ntabwo abihisha ejo bundi yavuze ko akisese Kabila yaretse mu gifaransa rwose akisese Kabila ubwo rero ahise rero wabonye ko abantu n'abakiri urubanza rwo gupfa umubare wo Kabila nawe
kumishyira muri ako gatebo kumva ko nta kuntu rero Kabila ya niba baramusize yuko ashyigikiye afite nyabwo ngubwo ibyo bananga agatebo bazagiramo nanga ni nako bazagiramo kabisa Ibya Kongo murabona bizakemurwa ni intambara n'amahanga cyangwa n'imishyikirano n'ibyo bishotse Ibya Kongo ishobora kuzarangira isa nkaho gifite n'ibice kuko uribuka periode ya 60-65 hari guverinoma ya la Paruku Bini yes ya Kivu Central hari guverinoma ya Nuwabu hari insesesio katangeze kwa mwiti chumbi ego mbona njewa riko turukwicha o urukona ko kisekedi hako ashoye kupunga igihugu cyose ukiri umuntu umwe Ama mai mai kiri alino, ide finalu, ama kata kata nga, mara riwa ni muri kitivu, ba, kiri kwa neno, mai mai boka ba, boka William, bila kara kara kiti huu na kuti kiti chini, yes, niwa niro, niwa period kiti William, ama na shuwala niro, iki tama kuti fikiriza, akula na nini kuto zilu kora. Aho ngabo nibo bazatera imbere n'abandi bazakomeza kuko burya muri Kongo ntabwo twabyirengagiza hari n'ikibazo cy'amoko nko muri Gatanga babona abanyagasayi n'abarukati bahanganye urabona n'iwanyu hari iwanyu urabona ababembe n'abafurero bahanganye kandi bavuga ko bafite umwanzi umwe muri no Kivu ubona ko abanda mbiritu kwa hilo sura kumurungu kwa hindi kiliti hatata urahona ku abahutu na abanda anji za bahangaji hali chodo cha moko hali ili ya muli turi chodo cha ba ema na malengli toki niyo siti watu tuje kujamu kubujo ama nusu wakasha kubi kienga kuri chije uza jimbala gara kabali organize uwe niba Professor turagushimiye cyane Imana ibamugisha. Arakoze cyane ngira ngo urabyumvise. Asoreje ku kintu gikomeye bati ikintu kizakemura ibibazo bya Kongo. Nuko bakongomani bonyine ubwo bazicara. Bitabaye ibyo. M23 ndetse n'abandi barakare bari muri Kongo muri Katanga n'ahandi. Bashobora kuzafata intwaro rwose bagakata Kongo cyangwa bagafata na Kinshasa bagashyiraho ubutegetsi bose bubanogeye reka tugende ku musozo wakoze cyane Arufaji kubage bw'ibyuma saa munini twafatanije ikiganiro wakoze nawe magarambe nanjye magarambe Theodore mukomeze mubwire cyane amakuru yacu nakagaruka merci